tubahaye ikaze inshuti bene data bavandimwe bakurikiye Rigo TV. Ni umwanya mwiza cyane tugiye kwakiramo umuvugabutumwa, umwanya mwiza tugiye kwakira amagambo y'Imana. Ni umwanya mwiza wo kongera kumva ubutumwa bwiza abari mu mpande eshanu z'igihugu, intara y'Iburasirazuba, Uburengerazuba, Amajyepfo n'Amajyaruguru, ndetse n'umujyi wa Kigali, ndetse n'abari hirya y'imipaka yacu y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Tubahaye ikaze umwanya tugiye kwakiramo ijambo ry'Imana. Kansabe ku buhanga bw'ibyuma badufashe mu kanya gatoya tuze twakira ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kwiga amagambo y'Imana, tugiye kubwirizwa n'umuvugabutumwa wacu bamwita Bidandi. Bidandi, Imana yo mu ijuru yakoze kukuzana. Tugiye kukwakira tugezeho ijambo ry'Imana waduteguriye uyu munsi. Umwuka wera kandi turizera neza yuko ari kumwe nawe. Imana iguhereze umugisha. Urakoze cyane. Mboneyeho nanjye kubasuhuza mwese abakunda ijambo ry'Imana, cyane cyane mwese abantu bumva Ikinyarwanda, kuko nicyo ndi bukoreshe. Ndabashuhuje mwese kandi aho muherereye hose, umutima wanjye ufite ibyishimo byo kuba hari icyo ngiye kuganira namwe, kandi ko Imana ibiha umugisha. Imana ibaha umugisha. Rero munyemerere umwanya koko w'ijambo ry'Imana. Nk'uko umunyamakuru yari abivuze, nitwa Bidandi Eliya. Munyemerere dutangire koko twiga ijambo ry'Imana. Reka dutangire dusenga. Imana ibaha umugisha. Data wa twese wo mu ijuru, ndagushima kubw'imbabazi zawe, ndagushimira kugira neza kwawe, ndagushimira yuko uri mwiza, ndagushimira yuko uri umunyembabazi, ndagushimira yuko ufite urukundo rwinshi. Warakoze Mwami kurema umuntu, kuko wamuremye kubw'urukundo rwawe. Warakoze kandi nanone Mwami kongera kumurema nyuma yuko yiyishe agakora icyaha, nyuma yaho ukamuzura. Uyu munsi tukaba turiho turi bazima mu buryo bwombi, ndabigushimiye. Warakoze kandi Mwami kuba waduhaye isezerano yuko nanone uzagaruka kugira ngo utujyane aho waduteguriye. Ibyo byose ni ibyiringiro byacu twebwe abizera izina ryawe. Ndagushimira rero kuguha umwanya mwiza w'ijambo ryawe waduteguriye. Ndabizi neza ko ugiye kuduha umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Munyemerere uyu munsi mfite umunezero wo gusangira namwe makuru meza. Nsanzwe n'ubundi numva mfite uyu mutima wo kumva ashaka kuganira namwe amakuru meza ya Yesu. Ariko uyu munsi urabizi Yesu afite ibintu byinshi avuze ku buzima bwacu. Yesu ni umwami ku buzima bwacu, Yesu ni umukiza ku buzima bwacu. Ariko iyo tugiye muri Bibiliya hari n'ibindi byinshi Yesu avuze. Uyu munsi rero turavuga kuri Yesu, ariko hari uruhande nshaka ko tuza kwibandaho. Nateguye ko twaza kuganira kuri Yesu nk'umutambyi mukuru. Aho hantu niho turi butinde. Yesu nk'umutambyi mukuru. Yesu Kristo ashobora gukora mu buzima bw'umuntu mu buryo butandukanye. Kwanza ni umwami nk'uko nari mbivuze, ni umukiza, ikindi ni umufasha, ikindi donc avuze ibintu byose ku buzima bw'umukristo, kuko niwe buzima bwose bw'umukristo. Ariko uyu munsi ndifuza ko tumuganiraho Kristo nk'umutambyi mukuru. Ese iki gikorwa cy'ubutambyi, kuki hakenewe umutambyi? Kuki uwo mutambyi mukuru? Kuki Yesu nk'umutambyi mukuru? Aho rero niho tugiye kwiga. Kwanza ndagira ngo mbanze nsobanureho iyi mpamvu y'ubutambyi nshingiye ku isezerano rya kera. Ndaza kubihuza noneho na Yesu, kuko mu isezerano rishya kugeza na bugingo n'ubu. Imana ibahe umugisha. Yesu turimo kumufata nk'umutambyi mukuru kugeza uyu munsi, ariko siko byahoze mbere. Ntabwo ari we wahoze ari umutambyi mukuru muri iyi si. Icyo nshaka gusobanura ni iki: uyu murimo w'ubutambyi waje nyuma y'uko abantu bakoze ibyaha. Ariko ubwo abantu bakoze ibyaha kuva kuri Adamu no kugera kuri generations zizakurikiraho, cyangwa se urungano rutandukanye rwagiye rukurikiraho, abagiye bavukana, abagiye biyongeraho, bose bagiye bavukira mu cyaha cya Adamu. Kugeza n'uyu munsi umwana uvuka mu 2020 avuka afite icyaha cya Adamu nk'uko tubisoma muri Bibiliya. Hanyuma rero icyo gihe umuntu yakoze icyaha, Imana iri mu muntu
yamuremye yifuza communion, yifuza ubusabane bwayo n'umuntu. Mu buryo butunguranye kandi bubabaje, uyu muntu yaje kwangiza icyo Imana yamuremeye binyuze mu bishuko bya Satani. Uyu muntu aza kwadukwaho n'icyo bita kutumvira. Uku kutumvira kwatumye Imana imwambura impano ikomeye yari yaramuremeye nka surprise atarabaho, kuko Imana yaremye Eden mbere ya Adamu. So nagira ngo mubikurikire ko isi yabanjirije umuntu kubaho n'ijuru ryabanjirije umuntu kubaho. So umuntu Imana yamutekerejeho nyuma ivuga ngo turemo umuntu ase natwe agire ishusho yacu. Icyo gihe bigaragaza urukundo Imana ifitiye umuntu, irimo kumutekerezaho, ariko uyu muntu ntabwo arabaho. Uyu muntu rero yabayeho ariko abaho Imana yaramaze gutegura surprise, kuko yari mukunze surprise y'impano idasanzwe yo kumutungura. Umuntu imaze kumurema nibyo, kuko yamuhaye impano ya surprise yamuteguriye ariyo Eden. So Eden yabanjirije Adamu, ariko Eden yari impano Imana yari yarageneye Adamu. Iyo Eden yasobanuraga kubaho kw'Imana. Mu buryo budasanzwe rero, iyi mpano Imana yateguranye urukundo itegurira Adamu, Adamu yaje gutuma ko Imana imwambura nyuma y'uko yadutsweho n'icyo bita kutumvira. Aho rero kuva uwo munsi, iyo tubisomye mu gitabo cy'Itangiriro mu bice bitatu, tubona ko Imana yaje gushyiraho gahunda, yirukana Adamu muri Eden, imusohora muri Eden. Eden yasobanuraga kubaho kw'Imana. Iyo umuntu rero amaze gukurwa muri Eden, byari bisobanuye ko ya communion, bwa busabane Imana yamuremeye butakibayo. Kuva uwo munsi habayeho break off, habayeho gucikamo hagati y'Imana n'umuntu. Icyabuzaga umuntu n'Imana gicikamo, noneho uyu muntu n'Imana ntibaba bagisabana nk'uko basabanaga. Kuva uwo munsi Imana yahoraga ibona umuntu ikabona icyaha yakoze. Uko kutumvira kwadutse uwo munsi Imana irababara cyane. Ibyo rero mbizaniye iki? Mbizaniye ko ariyo yabaye imbarutso yo kuba haraje kubaho icyitwa ubutambyi mu bihe by'Abalewi. Ubutambyi cyari igikorwa cyakorwaga, hari abatambyi hakaba n'umutambyi mukuru. Ibyo byose byaberaga mu ihema, ry'ibonaniro Imana yahaye structure Mose kugira ngo aryubake. Ariko kugira ngo nibura hajye hatanga ibitambo bitwikire icyaha, ariko byo gukuraho icyaha, kuko ayo maraso y'ibyo bitambo ntabwo afite ubushobozi bwo gukuraho icyaha umuntu yakoze. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma rero icyo ushaka gutindaho ni uko kuva uwo munsi umuntu yatandukanye n'Imana. Imana yagombaga gushyiraho uburyo nibura buyegereza umuntu, ni ko kuzana iyo system, kuzana icyo gikorwa cy'ubutambyi buza mu ihema Imana yabwiye Mose ko agomba gukora, yabimubwiye ku musozi. Uwo munsi rero ihema, nk'uko tugiye kubisoma, ihema ryari rigizwe n'ibice bibiri. Ryari rigizwe n'igice cy'ibanze ahitwaga ahera, ariko hakaza gucamo rido, twayita nka rido cyangwa kateni, hagacamo urusiga igitambaro kigabanya ahera n'ikindi cyumba cyari inyuma. Icyo cyumba cyitwaga ahera cyane, icyongereza yita ngo ni the most holy place, hari ahera cyane. Hanyuma rero abatambyi bose babaga ahangaha ahera ya first room, cya cyumba kibanje hano hino nicyo abatambyi babagamo. Ariko muri abo batambyi habagamo uwitwa umutambyi mukuru. Nanone kandi mbibutse ko abo batambyi bagombaga kuba ari abantu baturutse mu muryango wa Levi. Hanyuma rero icyo gihe muri abo batambyi hagombaga kuba harimo umutambyi mukuru. Uwo mutambyi mukuru niwe wenyine wari wemerewe kujya ahera cyane, nabwo rimwe mu mwaka. Icyo kintu nagira ngo gisubiremo, umwe mu batambyi witwaga umutambyi mukuru niwe wabaga afite ubwo bubasha bwo kujya ahera cyane, ariko nabwo rimwe mu mwaka. Yabaga agiyeho gukora iki? Yabaga agiyeho kugira ngo atambe ibitambo, yitambira ibitambo ku bw'ibyaha bye, ngo no ku bw'ibyaha abantu batakoze nkana. Hanyuma ndagira ngo tujye kubanza dusome ibyanditswe, hanyuma ndaza kugaruka nyuma y'uko dusome ibyanditswe mbereka uburyo ki noneho Yesu ari buze kuza muri ibi bintu. Turabanza dusome Abaheburayo 8, dusomeho nibura nk'imirongo 5 ibanza, yadusomera Imana ikamumugisha. Abaheburayo 8 n'umurongo wa mbere, mutwa amagambo iby'ubutambyi bukuru bwa Kristo n'iby'isezerano rishya. Mu byo tuvuga igikomeye ni iki? Ngiki
dufite umutambyi mukuru kumeza atyo wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane mu ijuru ukorera hera ho mu ihema ry'ukuri iry'abantu batambye ahubwo ryabambwe n'umwami Imana ubwo umutambyi wese ashyirirwaho umurimo wo gutura umuturo no gutamba ibitambo nicyo gituma na wa wundi nawe akwiriye kugira icyo atura murongo wa kane yaba yari mu isi ntababona uko umutambyi kuko hasanzwe abandi batambyi batura amaturo nk'uko bitegetswe nk'uko bitegetswe n'amategeko kandi umurimo abo bakora ni igishushanyo n'igicucu cy'ibyo mu ijuru nk'uko Mose yabibwiwe n'Imana agiye kurema rya hema ngo gira umwete wo gukora byose ukurikije icyitegererezo icyitegererezo werekewe kuri wa musozi ariko none umurimo Yesu yahawe arusha uwabo kuba mwiza reka tube tugarukiye aho ngaho aha ngaha barimo baracyarimo kutwereka iby'ihema nicyo Yesu aje guhagararamo ariko noneho ndagira ngo tugiye gusoma ku gice cy'icyenda cy'Abaheburayo nabwo turava ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa gatanu habagiye kuba badusobanurira harabahatwereka byinshi kuri iryo hema isezerano rya mbere naryo ryari rifite imihango y'ubutambyi rifite na hera h'iy'isi kuko hariho ihema ribanzirizwamo ryarimo igitereko cy'amatabaza n'ameza n'imitsima yaterekeyeho imbere y'Imana rikitwa ahera kandi hirya y'inyegamo y'umwenda wa kabiri ukinze hariho ihema hitwa ahera cyane aho harimo icyotero cyacuzwe mu izahabu n'isanduku y'isezerano isezerano yayagirijweho izahabu impande zose irimo rwabya rw'izahabu rurimo manu irimo irimo na ya nkoni ya Aroni yapfunditse uburabyo na bya bisate by'amabuye byanditsweho isezerano hejuru yaho hariho abakerubi b'icyubahiro bateye igicucu intebe y'imbabazi ariko ibyo ntitwakwirirwa tubirondora nonaha yego urakoze cyane Imana iguhe umugisha hano hantu nibyo nari ndimo nsobanura barimo baragaragaza ishusho y'ihema ry'ibonaniro nibyo navugaga murabona ko ahera hari harimo igitereko cy'amatabaza hariho hari imitsima ariko hari ahantu hari umwenda ariko nyuma y'umwenda yakakene navugaga rya rido hakabaho ihema iryo hema ryatandukanyaga ibi byumba bibiri nyuma y'iryo hema niho turi bubone ahera cyane ahera hahera ahera ahera cyane aho rero hari n'ibintu bidasanzwe ubundi muri bibiliya nasanzemo ahantu habiri hakomeye abakerubi barinze hari abakerubi mbasanga muri Eden barinze ingobyi ya Eden nkongera nkabasanga hano mu ihema ry'ibonaniro aho bari barinze bari imbere aho ngaho ahera ahera cyane ngaho ahantu habiri nasomye muri bibiliya nsangamo kuko umurimo w'abakerubi aho bagenda bagaragara n'abamarayika hanyuma rero usibye abakerubi kandi harimo igitereko harimo icyotero cyagirijweho izahabu harimo urwabya rw'izahabu ariko rurimo manu hakaza kuba isanduku y'isezerano harimo inkoni ya Aroni harimo ibisate by'amabuye ibyo bintu byose tugiye gusobanura buri kintu kimwe kuri kimwe gifite ishusho ya Kristo cyarepresentingaga cyangwa cyari gihagarariye icyo gihe ntabwo nshaka ko uyu munsi dutinda cyane kuri ubwo busobanuro bw'ihema ndashaka kugira ngo noneho tuze turebe iyo mitambire iyo tugiye gusoma tugasoma ahangaha mu nyemerere nihute tugasoma mu gitabo cy'Abalewi mu bice 16 tubona uburyo batambaga aha hantu biratangaje uburyo batambaga buri uko abantu bakoraga ibyaha bagombaga kuzana ibitambo byo kugira ngo bahongerere ibyaha byabo wasangaga bazanye imfizi z'intama ubundi bazanye isekurume z'ihene ubundi bazanye ibimasa bazanye ibintu bitandukanye ariko ibyo byose umuntu wese akabizana bitewe n'uko yakoze icyaha niho umuntu yarabizanaga abatambyi bakamufasha kubitanga kubera ko abatambyi babagaho ari wo murimo bashinzwe ariko muratekereza uko guhogerana kw'amaraso bidanga koze icyaha aragiye afashe isekurume y'intama cyangwa azanye ikimasa arakizanye abatambyi kandi nabwo uwazanaga itungo ryo kugira ngo atambe igitambo
cyo guhongera ibyaha bye yagombaga kuzana n'igitambo n'abatambyi bari butambe ku bwabo. Murumva ko ntabwo byashoboka ubundi n'ibintu ni structure ikomeye Imana yashizeho kubera kugira ngo gusa hagire ikintu gitwikira icyaha, kuko Imana yanga icyaha mu buryo budasanzwe. Byatumye izana iyi sisiteme y'ubutambyi ishyiraho abo bantu b'abatambyi kugira ngo babikore. Ariko mu by'ukuri nk'uko turi bugende tubisoma, turasanga ko byari byo kugira ngo bitwikire ibyaha by'umuntu, kandi ntibyari bifite ubushobozi bwo gukuraho ibyaha. Umuntu byatwikiraga ibyaha bye ariko still akaguma ari umunyabyaha. Hari hakenewe rero ikindi kintu gishobora gutuma uyu muntu natambirwa igitambo atari buze kubarwa nk'umunyabyaha still. None se kuki uyu muntu atambye igitambo, atambira ibitambo, ariko still ibyaha bye biratwikiriwe? Ariko birahari. Buruko Bibiliya iravuga ngo buruko batambaga ibitambo ngo byaributsaga ibyaha byabo. Amen. Rero uko bazaga gutambira, uko bazaga gutanga ibitambo, niko bibukaga kuko ibicumuro byabo n'amakosa yabo. Ariko ahantu tugiye gusanga itandukaniro hagati y'aba batambyi na Kristo, nuko Kristo we gutamba ubutambyi bwe ntabwo butwibutsa ibyaha byacu bya buri munsi, ahubwo ubutambyi bwe butwereka uburyo imbabazi ze zisomba cyane amakosa yacu n'ibyaha byacu, bigatuma twizera yuko nubwo koko twari babi ariko binyuze mu kwizera uwo musaraba wa Yesu, mu kwizera icyo gitambo cyatambwe, mu kwizera iryo turo Yesu yatambye ari wo mubiri we, kuko ngaho tutakibutswa ibyaha kuko ibyaha twabibabariwe, ahubwo twibutswa imbabazi zidafite akagero twagiriwe. Yesu ashimwe cyane. Aha rero nagira ngo wenda tubanze dusome, ndakomezaho mu kanya tugiye gusoma, reka turebe ukuntu abatambyi babigenzaga aho ngaho ku icyenda umurongo wa gatandatu n'uwa karindwi. Icyakora ibyo bimaze kwitegurwa bityo abatambyi binjiraga iminsi yose mu ihema ribanzirizwamo kugira ngo basohoze imirimo yabo, ariko mu rya kabiri iryo hakinjiramo umutambyi mukuru we wenyine rimwe gusa uko umwaka utashye, ariko ntiyinjiragamo atazanye amaraso yo kwiturira no guturira ibyaha abantu batakoze nkana. Nuko rero icyo umwuka wera atumenyesha nuko inzira ijya ahera cyane yari itarerekanwa ihema rya mbere rikiriho. Nyakore 11 murongo wa 11 ariko Kristo amaze kuza ahinduka umutambyi mukuru w'ibyiza bizaza, anyura mu ihema rirusha rya rindi gukomera no gutungana rwose, ritaremwe n'intoki. Ibyo ni ukuvuga ngo ritari ryo mu byaremwe ibi, kandi ntiyinjijwe ahera cyane n'amaraso y'ihene cyangwa n'ay'ibimasa, ahubwo yahinjijwe rimwe n'amaraso ye amaze kutubonera gucungurwa kw'iteka. Amen. Noneho turebe umurongo wa 24 kugera kuwa 28 turaba tureba Kristo icyo arimo gukorera abantu ariko mu isi n'agaciro bifite mu ijuru. Kuko Kristo atinjiye ahera harimwe n'intoki hasuraga, hahandi hukuri, ahubwo yinjiye mu ijuru ubwaho kugira ngo none ahagarare imbere y'Imana ku bwacu, kandi ntiyinjiriyemo kwitamba kenshi nk'uko umutambyi mukuru yinjira ahera cyane uko umwaka utashye afite amaraso ataraye. Kuko iyo biba bityo aba yari akwiriye kubabazwa kenshi uhereye ku kuremwa kw'isi, ahubwo none abonetse rimwe gusa ku mperuka y'ibihe kugira ngo akuzeho ibyaha kwitamba. Amen. Amen. Imana iguhe umugisha. Ndimo ndashaka ko tubisomera icyarimwe. Tugiye gusoma noneho ku bice 10 turava umurongo wa mbere kugera ku wa kane, turaba tureba ubudahagije cyangwa se uburyo ubutambyi bwa mbere bw'isezerano rya kera bwari insufficient cyangwa butari buhagije. Umurongo wa mbere kugera ku wa kane ibice 10. Umurongo wa mbere ibice 10 Abaheburayo, ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo, ntabwo yabasha gutunganya rwose abegera igicaniro abatunganishije ibitambo bahora batamba uko umwaka utashye. Iyo bibasha ntibaba barahorereye kubitamba kuko abasenga baba barejejwe rwose, ntibabe bakimenyaho ibyaha, ahubwo bahora bibutswa ibyaha byabo n'ibyo bitamba uko umwaka utashye. Erega ntibishoboka ko amaraso y'amapfizi n'ay'ihene akuraho ibyaha.
nicyo cyatumye ubwo Yesu yazaga mwisi avuga ati ibitambo n'amaturo ntiwabishatse ahubwo wanyiteguriye umubiri ntiwishimiye ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha mpera ko ndavuga nti dore ndaje mana ya kwa 11 kandi umutambyi wese ahagarara iminsi yose akora umurimo we atamba kenshi ibitambo bidahinduka bitabasha iteka kugira ubwo bikuraho ibyaha ariko wa wundi amaze gutamba igitambo kimwe cy'iteka cy'ibyaha yicara iburyo bw'Imana ahera ubwo arindira igihe abanzi be bazashyirirwa munsi y'ibirenge bye kukabezwa yabatunganije rwose igitambo kimwe kugeza iteka ryose umurongo wa 15 kandi n'umwuka wera niwe mugabo wo kuduhamiriza ibyo amaze kuvuga ati iri ni naryo sezerano nzasezerana nabo hanyuma y'iyo minsi no kuwiteka avuga nzashyira amategeko yanjye mu mitima yabo kandi mu bwenge bwabo nibo nzayandika arongera ati ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi murongo wa 18 oya nikiraho ngaho sigiramo wa 17 murongo wa 17 ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi amen imana igumugisha aha hantu harimo amakuru adasanzwe ndimo ndatangazwa n'uburyo ki murabona ubutambyi bwa mbere ukuntu bwari bugoranye ariko byarakorwaga njyewe nyamurura ishusho yo kuri iryo hema ukuntu byari bimeze nkibaza uko nkoze icyaha ngomba kuzana ituro cyangwa igitambo cyo kuntambira ibyaha byanjye uko mama wanjye uko papa wanjye uko inshuti yanjye uko abantu twese dukoze ibyaha tugomba kuza ariko tukaza twiherekishije ikintu bita amaraso agomba kumeneka kugira ngo nibura Imana yo kureba ku byaha byacu ariko ntibivuze ko bidahari ahubwo ayo maraso atwikirwe ariko nabwo biri bukurwe akondisiyo harimo amakondisiyo menshi iyo usomye mu gitabo cy'Abalewi ubona uburyo hariho amabwiriza atandukanye n'abatambyi ntabwo bapfaga gutamba gutyo habaga hariho amabwiriza bagomba gukurikiza menshi kandi aruhije ariko ibyo bintu byose bikaba kubera ikibazo cyadutse mu isi kubera kutumvira kwafashe Adamu hanyuma hakaza icyo cyaha umuntu Imana yajya imureba ikabona ishusho yo kutumvira byonyine ikabona ishusho y'icyaha byonyine niyo mpamvu Imana rero yazanye iyo system iyo kugira ngo habeho gutwikirwa kw'ibyaha ariko nubwo Imana yahaye Mose gahunda y'ihema kugira ngo habeho ubwo butambyi cyari igicucu nk'uko twabisomye cy'ihema ritakozwe n'intoki z'abantu ari ryo juru aho rero cyari igicucu cyabyo kandi buriya utambyi n'umutambyi mukuru yari igicucu cy'uwagombaga kuzaba umutambyi w'iteka ryose ari we Yesu Kristo ngiyo Kristo aza kubatamba nk'abantu ngo yageza kubatamba nk'abatambyi bo mu isezerano rya kera ngo ubwo yakagombye kuba yarakomeje kubabazwa akababazwa ndagira ngo bereke ko aya matungo izi hene aya maraso y'intama aya maraso y'amatungo yamenekaga ari aya maraso nubwo yamenekaga ari menshi kandi buri mwanya atari afite ubushobozi bwo gukuramo icyaha byasabye ko haza undi mutambyi mukuru kugira ngo yo kututwikirana ibyaha ahubwo atwezeho ibyaha uwo nguwo ni we Yesu Kristo ese we yatambye ikihe gitambo birivuga ko yatambye ngo n'umwuka abatambyi batambaga ibitambo ngo ni nako n'uwo kugira ngo abe umutambyi yagombaga gutanga igitambo igitambo rero yaragitambiye ari wo mubiri we yatambye ku musaraba rero iyo tubonye icyo yakoze ku musaraba i Kaluvari buriya ni cyo gitambo yatambye igitangaje buri uko umwaka utashye umutambyi mukuru yagombaga kujya ahera cyane kujya gutamba ibitambo by'abantu abatambira kugira ngo baba bari ku ibyaha byabo batakoze nkana ariko ngo nawe ubwe bigaragaza iki mfite bibiliya y'icyongereza ndimo nyisoma ivuga ngo that was to show that the first covenant was not faultless ngo kugira ngo byerekane ko isezerano rya kera cyangwa se imikorere ya kera itari idafite amakosa ahubwo yari ifitemo amakosa ku buryo ki itabashaga kunezeza Imana hagombaga kuza rero there had to come a covenant that is faultless hagombaga kuza isezerano cyangwa indi mikorere itagaragaramo ikosa na rimwe iyo mikorere rero y'imitambire niyo yaje mu Kristo yaje mu mutambyi mukuru uyu munsi ndagira ngo mbereke ikindi kintu cyantangaje nsoma aya makuru nuko iyo biza kuba ari structure y'isi Yesu atari kuba umutambyi kubera iki
ntabwo Yesu yaturukaga mu muryango wa Lewi, kandi uwagombaga kuba ari umutambyi yagombaga kuba ari umuryango wa Lewi. Ibi rero ni ishusho igaragaza ko ibintu byo mu ijuru Imana yagiye itegura ibintu byayo mu buryo budasanzwe, irekura Yesu aza kugira ngo aze narangiza atambe ibitambo, kandi ngo igitambo yatambiye ntabwo yagitambye nk'icyisubira nk'icyaba batambye, ahubwo yagitambye rimwe by'iteka ryose. Iki kintu kiratangaje, Yesu yatambye igitambo cy'umubiri we rimwe kandi by'iteka ryose. Igitambo Yesu yatambye kiri sufficient, kirahagije kugira ngo kibabarire abantu ibyaha. Ndagira ngo mbabwire ko ibisanzwe ibitambo bisanzwe ntabwo byari bihagije, ariko Kristo yaje nk'umutambyi mukuru kugira ngo koko atubabarire ibyaha. Aha rero ndashaka kugira ngo mbereke ikintu kidasanzwe. Kristo nk'umutambyi mukuru, aha umutambyi mukuru wa mbere yajyaga rimwe mu mwaka, kandi aho hari igicucu cy'ijuru. Aho ngaho umutambyi mukuru wacu uyu munsi ntabwo ahasiba. Aho umutambyi mukuru wo mu isezerano rya kera yajyaga rimwe mu mwaka, Kristo nihaba buri munsi abeshejwe n'icyo gikorwa cy'ubutambyi ku ruhande rwo kugira ngo asavinge Imana, no ku ruhande rwo kugira ngo afashe twebwe abantu tumwizere, niturangiza nk'uko umutambyi mukuru yabaga atanga ibitambo byo kugira ngo abantu babarirwe ibyaha. Nguko uko Yesu yicaye iburyo bwa Data buri munsi ahicaye kugira ngo koko tubabarirwe ibyaha. Aha rero ndimo ndatangazwa n'iyi mikorere ya Yesu, ndimo kandi nsoza ndagira ngo mbagaragarize ishusho idasanzwe twakore. Nari ndimo nsoma Abalewi ku bice 16 ku murongo wa 20, haragaragaza indi shusho y'uburyo batambaga ngo hari ihene yo koherwa, y'icyongereza yise ngo ni escape, ngo ni escape god. Ihene bayitaga ngo ni ihene yo koherwa. Iyo hene ngo barayizanaga, iyindi mihango yarangiraga ngo barayizanaga uwo munsi nyine uwo mutambyi mukuru yajyaga ahera cyane, ngo barayizanaga, bamara kuyizana ngo bakayaturaho ibyaha by'abantu byose. Arangiza hari andi mategeko yakurikizwaga, kondisiyo nyinshi z'abagiye kuyijyana ngo bakayijyana ahantu mu butayu hatari abantu, hataba ibindi, hatari izindi nyama, hataba abantu, mbega hatari ubuzima busanzwe, ahantu mu butayu ngo bakayishurira, bakayitwarayo, ngo bakayisigayo ikazicwa n'inzara, ikazicwa n'inyota, ikagwa mu butayu, ariko ikagenda yatuweho ibyaha by'abantu. Iyo hene yari neza ishusho ya Kristo, kuko Kristo yagombaga kuzaza akikorera ibyaha by'abantu byose. Yamara kubyikorera, niba mujya musoma amakuru muri Yohana ukuntu Yesu yagiye gupfa avuga ko afite inyota, ngiya shusho ya hene mu butayu yicwa n'inyota. Uyu ni nawe Yesu ufite inyota ku musaraba. Niba mujye mubisoma ukuntu Yesu nawe yakuwe mu murwa agatwara ikaruva aho bagiye kumubamba, nguko n'ihene yasohorwaga mu bantu rusange aho zikunze kuba ziri, igatwarwa ahantu hadasanzwe aho yajyaga gupfira hatari abantu. Nguko uko rero na Yesu yagombaga gupfa muri ubwo buryo, ariko agapfa yikoreye ibyaha by'abantu. Nazanye rero Yesu nk'umutambyi mukuru nshaka iki? Nazamye Yesu nk'umutambyi mukuru uyu munsi kugira ngo mbabwire ko bana b'Imana. Yesu yatangiye umubiri we, igitambo cye kirahagije, ntigisaba ko ahora agitamba, ntigisaba ko ahora ababazwa. Yagitangiye rimwe kandi kiba gihagije kitariho ikosa. Umuntu wese niyizera, however much ibyaha byawe byaba bingana, uko ibyaha by'umuntu byaba bingana, uko ibyaha by'umuntu byaba bingana kose, icyo gitambo cye kirahagije. Kandi ndagira ngo mbabwire ko yatambye amaraso y'akameneka atari ukugira ngo amaraso yatwikire ibyaha, ahubwo yatambye amaraso ye kugira ngo koko yeze w'abantu ibyaha byose. Rero twebwe abana b'Imana bamaze kwizera, twamaze kubabarirwa ibyaha twakoze, kandi twahanaguweho amakosa yose twakoze. Natangajwe n'umurongo wa 17 wavuze ngo yaratubabariye ibyaha byacu n'amakosa yacu, ngo kandi nta nubwo yifuza kuzongera kubyibuka ukundi. Biratangaje, iyo nibutse uwo nari we nkibuka kutumvira no kutizera ngaka kaka. Ibyo bintu biratangaje uburyo ki ndimo kwerekwa ko Yesu atazagira n'umunsi n'umwe abyibuka. Biratangaje. Aha rero ndagira ngo mbabwire bana b'Imana, mwebwe mwumva ijambo ry'Imana, mbabwire ngo uwo uri we wese, amateka yawe yose, igisekuruza uturukamo icyo ari cyo cyose, aho wakuriye hariho hose, ibibi wakuriyemo ibyo ari byo byose, ikibi gikomeye ni ukutizera. Uyu munsi niwureba
ukumva ukizera ijambo ry'Imana ukizera Kristo nk'umwami n'umukiza wawe ndabwira ngo nkubwire ko ari cyo kimwicaje mu ijuru kugira ngo abe umutambyi mukuru nk'uko yatambye ubuzima bwe rimwe ubabarirwe ibyaha byawe kandi n'ibyaha byawe ntabwo azabyibuka ukundi ndagira ngo rero ishimangire yuko amaraso ya Yesu n'umubiri wa Yesu ari igitambo gihagije kihagije kugira ngo keze wabane ibyaha byawe ni ikintu yishyuye byose nari ndimo nsoma amakuru ari mu ndirimbo imwe nari ndimo nsoma mu gitabo umuntu yari arimo aririmba avuga ngo yanyishyuriye ya myenda yose yambabariye atu manera de biratangaje uburyo ki uyu muntu wari mubi byanamutandukanyije n'Imana amaraso y'ihene amaraso y'intama amaraso y'ibitambo bitandukanye yananiwe kumukuraho ibyaha ariko Yesu kubw'urukundo rwe araza aza kugira ngo ahagarare mu nshingano y'ubutambyi abo umutambyi mukuru hahandi umutambyi mukuru yajyaga rimwe mu mwaka Yesu niwe ubuzima bwe bwose buri kandi nta kindi kihamubesheje nubwo kugira ngo asavinge Imana akomeze abe mediator akomeze abe hagati yacu n'Imana kubwo kugira ngo buri munsi habeho ya communion hagati yacu n'Imana Yesu rero tumushimira kubera ako gaciro yaduhaye kubera uwo mwanya yaduhaye mu ijuru uyu munsi ntabwo tukibarwaho kwa kutumvira na kwa gukiranirwa byo mu isezerano rya kera ahubwo kubw'igitambo cy'amaraso Yesu cyatambwe uyu munsi turabana n'Imana aya makuru y'ubutambyi ni maremare nta nubwo twayasoma yose ngo tuyarangize ntitwanayasobanura yose icyarimwe uyu munsi ngo tuyarangize ariko icyo nshaka kuvuga icyo nashakaga gusobanura ni kimwe ni uko igitambo cya Yesu nk'umutambyi mukuru cyari gihagije kandi ikindi ntabwo icyo atandukaniyeho n'umutambyi mukuru wa mbere ni uko we bitamusabye kwitambira igitambo nk'umunyamakosa ahubwo yaje nk'uwera ahubwo atanga igitambo cy'ibyaha twakoze nkana n'ibyo tutakoze nkana we ntiyafite ubwo yigeze atandukanye yaravuze byose ngomba kubipfira kugira ngo umuntu ababarirwe ibyaha nahoze nibaza umuntu aramutse umukoreye wenda yakaguhembye ibihumbi 10 ku kwezi akirenza akaguhemba nyuma y'amezi atatu ntabwo yaguhemba bya bihumbi 10 yaguhemba ibihumbi 30 biramutse bibaye umwaka akakwishyura ku mwaka yaguhemba ibihumbi 120 utwo ni udufaranga duke yambaze bibiliya igaragaza ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu akora umunsi umuntu akoze icyaha urupfu ruba rukwiriye ndimo ndatangazwa n'uburyo ki Imana yarengeje amaso ubwo bubi n'igihembo cy'urupfu umuntu yari akwiriye yarangiza ikabihindura ikazanamo ubuzima ikabinyuza mu gitambo kandi ikabirenza ibintu byari birarana igihe kinini umuntu amaze igihe kinini ari umunyabyaha aho kugira ngo Imana imwite urupfu urupfu irwica umwana wayo imucunshumuraho umujinya yari ifitiye icyaha Bibiliya iravuga ngo utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu kugira ngo dupfe ku byaha tubeho ku gukiranuka ikindi ngiye kurangirizaho ndagira ngo mbereke ko impamvu Kristo yabaye umuntu agapfa ari umuntu ni uko yagombaga kuba icyaha kiganwa kuko aricyo cyatandukanyije umuntu n'Imana ntabwo Kristo yari kubambwa nka Kristo ahubwo nk'Imana ahubwo yagombaga kuba umuntu akaba ari agakora igikorwa cya incarnation agahinduka umuntu kugira ngo habange icyaha gihanwe urupfu ruhanwe urubore rw'urupfu runanirwe noneho habeho ubugingo buhoraho ku bana b'Imana ngiki igitambo rero yatambye ku musaraba ndabivuga nshize amanga ngewe ndabyemeza ko Yesu yatambye ubuzima bwe ku musaraba kugira ngo twebwe nitwizera icyo gitambo cye nitukemera tukakizera two gupfa two kuzira amakosa twakoze ahubwo tubabarirwe kuko tube duhindutse abana b'Imana kandi tubabarirwe ibyaha byacu ndangirije aha rero ndabatumirira mwese bana b'Imana kugira ngo mwizere Yesu Kristo yatangiye ubuzima bwe kubw'ubuzima bwanyu yatanze umwanya we yatanze igihe cye yavuze ikintu kidasanzwe aza muri iyi si kubwo kugira ngo acungure umwana w'umuntu uwakoze icyaha witandukanyije n'Imana Imana yagize umutwaro wo kumugarura irangije ibinyuza mu mutambyi mukuru uyu munsi wacu ari we Yesu Kristo
atanda igitambo cy'umubiri we aradukiza. Uyu munsi ntabwo turiho nk'abadafite umutambyi mukuru, ahubwo twebwe turi abatambyi b'ubwami, turi abantu Imana yaronse, ariko dufite umutambyi mukuru ari we Yesu Kristo. Rero ndabahamagara kugira ngo mwizere Yesu Kristo nk'umutambyi mukuru. Uyu munsi muvuzeho nk'umutambyi mukuru, ndagira ngo mubyumve ko dufite umutambyi mukuru, kandi aho umutambyi mukuru yajyaga rimwe hari harimo mu ijuru, cyari igicucu cy'ijuru, awe Yesu Kristo umutambyi wacu mukuru ahaba buri tiyerezi aba ari mu ijuru akora umurimo w'ubutambyi mukuru. Rero tubamushima twese, Yesu tumushimire kubw'imirimo myiza. Munyemerere ntinira ahangaha, ndabashimira ko kumwumvise ijambo. Reka dusenge Imana. Turagushimye Mwami Yesu kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye. Mbega ko ari ikintu kidasanzwe kuba waradupfiriye. Mbese izi ntama n'izi hene n'ibimasa byatikiriye ku ihema ry'ibonaniro, byari inkota, byamenye amaraso, bidashobora gukuraho icyaha k'umwana w'umuntu. Kuba birebye ukareba muri generations zizaza, ukareba no mu babanje, ukatugirira urukundo rudasanzwe, ukabisimbuza gutamba umubiri wawe. Watambye igitambo gihagije, watambye igitambo gikwiriye, watambye igitambo cyujuje ibyangombwa ku buryo bitagusaba kongera kugitamba. Wagitambye rimwe, ugitambira ibihe byose. Ndagushimira kuko wadutambiye igitambo cyo kugira ngo tubabarirwe ibyaha. Uyu munsi niyo tubyibutse, tubyibuka ko natwe turi abatambyi, tugakomera kuko tuzi ko dufite umutambyi mukuru mu bwami bwo mu ijuru. Warakoze Yesu, tuzanezerwa umunsi ukomeye, tuzagusangarira n'ibyishimo, kuko turabizi neza yuko tuzakubona n'amaso yacu, kandi tuzishima. Nitukubona tutazakubonera gukorwa n'isoni, ahubwo tuzakubonera kuzura indirimbo nshya, indirimbo ya Mose n'indirimbo y'umwana w'Imana. Turabigushimira Mwami Yesu kubw'ubuntu bwawe utugiriye ku bwa Yesu Kristo umwana w'Imana. Amen. Imana ibahe umugisha, mugire ibihe byiza. Imana ibahereze umugisha kubw' ijambo ryiza cyane. Bidandi, Imana yo mu ijuru imuhereze umugisha. Amen. Komeze kumwagura mu mpano zose ze, imugirire neza, imujye imbere, imuyobore byinshi birushijeho ibyo uyu munsi wa none afite. Ibyo afite byose ni Kristo wabimuhaye, atwigishije inzira nziza cyane. Ese ashimwe cyane. Rero nawe ukurikiye, ndifuza yuko uyu munsi wa none buno butumwa wakiriye cyangwa se ubashije kumvisha amatwi yawe, ubashije kwakirisha umutima wawe, utabugira ubwira mu mutima wawe, ahubwo watangira kubusakaza n'abataramenye Kristo bakabasha guhindukira. Bidandi, watangiye twibwira ariko ntabwo twamenye itorero ubarizwamo, gikora iki? Urabaza cyane. Actually nsengera Kigali muri World Revival Church. So mbamo nk'umuvugabutumwa, ariko nkabamo nanone nk'umuyobozi w'abaramyi. Ubuzima bwanjye bwose ni ukuramya Imana. Amen. Ngaho mpagaze ariko nyobora na ministeri, umuryango w'ivugabutumwa witwa Abarirwa Ministry. Nkubamo nk'umunyamuryango ariko nanone nk'umuhuzabikorwa w'umuryango. Yego. Imana iguhereze umugisha cyane Bidandi. Tuzasubira ubutaha nitugutumira, uzabashe kwakira ubutumire bwacu kuri Rigo TV cyangwa se magambo arambuye New Life ni God, kugira ubuzima bushya mu Mana yacu n'agakiza kacu. Ese ashimwe cyane. So abari baduteze amatwi n'abari bakurikiye ijambo ry'Imana kuri Rigo TV, Imana iguhereze umugisha. Naho ku cyumweru, Imana ibarinde.